turacyari kumwe rero kandi ndacyakomeje kuba nyine ndi kugira ngo nzibabwire nyine n'ubundi munyange cyangwa munkunde ariko mugomba kunkunda sibyo none se uriya uri gutekereza ko ngiye kukubwira ngo kiranora nshuti yanjye subscribe nabwo vuba nyine kugira ngo nshaka kujya noneho tujyanemo neza nyine muri mwese gushyukwa kubera ko buriya rero hari ikintu ngiye kubabwira kandi kurakara ntabwo ari byiza wese ndabizi agiye gutangira kwisakasaka uramenya wisaka igiki buriya none se nintangira kubabwira muratangira muvuge nyine niba hari uzi undi ubwo birabareba nyine ni ibanga ry'undi nshaka kugira ngo tuganire noneho ku mugabo ufite imboro nini n'intoya umugabo wari utangiye kuvuga ngo wigira ubwoba kubera ko uko uyifite ufite uko uyikoresha wowe ufite inini hari uburyo uyikoreshamo nawe ufite imboro ntoya ufite ukuntu uyikoreshamo wikwikanga wenda niba utayikoresha nk'uko wumva ubishaka ndaje nkubwire uburyo ugomba kubikora ariko nta kibazo wenda hari umugore uyirongoza ikamunyura ariko wowe nyine utari fiyeri y'imboro yawe ubwo muri make ntabyo uzirindaje mbikubwire ngiye guhera ku mboro ntoya imboro iba ari ntoya cyane ariko pe cyane bivuga ngo ari imboro ntoya uba ubona ko ari ntoya ni imboro ni ya mboro iba ishobora kuba ishobora utuntu dukeya nyine nitwo nshaka kubabwira ni ya mboro nanone hari abadamu bazikunda hari n'umugore udakunda iyo mboro ngufi iyo mboro ntoya rero ni ukuvuga ngo ni ya mboro ukoresha mu buryo bumeze gutya muri bwa buryo ushobora nko kuba wavuga uti okay njyewe ndabizi neza ko imboro yanjye ngomba kuyikoresha ifite umurego kandi ari ya mboro ugomba gukoresha uzi neza ko ubifite mu mutwe wawe nyine no mu mutima kugira ngo umushyukwe wayo ugire ingufu nyinshi cyane uvuga ngo ni imboro udashobora kurongoza idafite umurego ukomeye ariko wa wundi ukabije bisaba kugira ngo utegure umwanya munini wo kugira ngo urongore umugore kugira ngo wa mugore atababara atakugaya niba atari uwawe ashobora kukugaya kubera ko ya mboro itamunyuze kubera ko itangana na ya mboro ajya ahura guhura n'imboro rero imeze gutyo ukabyara hari umuntu utayikunda hari umugore ushobora gukuramo ipantaro nka hariya akakubwira ati bike ibyawe ukabika ibyawe da kubera ko nyine ari kubona ko arayipfobeje ariko ntabwo ari ibyo byo kuyipfobya iriya mboro ni imboro ya mbere ishobora kuba iri mu mboro zibangamye iya mboro ishobora kuba iteye ikibazo ariko wowe uyifite uyikoresha witonze kandi ukamenya amategeko yayo ukamenya ukuntu ikora yo ubwayo ni imboro ikora bigize mvuga ngo iyo mboro kuri wa murego iba ifite cya gituba cyateguwe neza urayifata urumva iyo mboro ngufiya ntabwo igenda ngo igiheze ahubwo ni ya mboro igenda ikageramo hagati ukuntu ariko uyikoresha nanone ukoresha utubaraga dukeya ikajya yinjira nk'inini ikinjira ku buryo itigisa igituba cyose ukumva ko igituba kiri kunyeganyega kabisa ukumva ko nyine ari sawa kuri wowe utitaye ko itarimo kwinjira ngo igikubite mu ndiba ngo wumve ko kijegeye iyo iba igomba kugenda yageramo hagati ukumva ni imboro nyine iri kugeramo hagati ariko kigatigita ukumva kuri kuryoherwa ukayikunda ntago bivuze ko ari kwa kundi uba ugomba kugenda ngo ugiye gutikura ntago watikura ngo kigere mu ndiba ngo iyo mboro uyigeze mu ndiba kuko ni ngufi nyine igeramo hagati aho ngaho bishatse kuvuga ngo kuyikoresha rero bisaba kugira ngo uyikoreshe ifite ingufu
ku buryo umugore uri kuyirongoza niba ari umugore wawe cyangwa se ari inshuti yawe ni mbese ngiye mbifata nko kujijisha umuntu uri kurongora ko iyo uyikubise kuri yari ngufi yawe kigatigita ahita yumva ko nyine yagezemo inda chaka kugira ngo wumve neza ahantu iri butandukaniye n'imboro nini kuko imboro nini nanone hari igihe aba ari ndende cyangwa se ifite umubyimba munini muri icyo gihe rero ku mboro nini yo ewana imboro nini irarutsa umva itera ibise ku bagore bajya kubyara arayikubita umubiri wose ugatigita ugahita uvuga uti noneho rero hoye tibaburetse ku buryo umugore w'umunyabwenge ahita atangira akagutega akakugabanyamo gake kubera ko aba yumva ko ugiye kumurutsa ku ngufu nivuga ngo ubushobozi bw'imboro ntoya ntabwo bwagera ku bushobozi bw'imboro nini cyangwa se indende ku mboro nini hari ubunini bw'imboro iyo mboro nini nayo ushobora kurongora umudamu wawe ari ubwa mbere ugasanga ni hahandi igitsina cye wenda ntago kimeze neza ukuntu si kinini cyakwinjiramo iyo mboro ariko igituba cyose cyakwinjiramo imboro bitewe n'uburyo wateguye imboro yawe bitewe n'uburyo wateguye igituba ugiye kurongora nuvuga ngo ya mboro nini utabona ndi kurambura kano kawo kukimajina ko ariko zira narizinga nago ushobora kumva neza ko wenda wambara ute si iyo ngiyo wahuye nayo nyine imana yagiye irema nyine ibigore binini n'ibitoya ibituba nabyo byaje ari binini n'ibitoya n'imboro zaje ari nini nino nshatse kukubwira ngo iki rero imboro nini urabona ku mutwe wayo imboro yose uyibonera ku mutwe abagabo basiramu usanga ku mboro kari akantu kameze nk'umututu w'igihumyo mo hano gatintimira mukuntu kamwe naje kubabwira kajya kazamukamo ububobere bw'umugabo utuntu tunyerera tumeze nk'amazi ukuntu inyuma gatoya hasi gatoya ubona imboro ibyimbye mukuntu ubona ifite umutwe kabisa hari ahantu iyo hinjiye igituba kiba cyamenyereye nta mpamvu yo kugira akababaro nta mpamvu yo kugira agahinda keretse ya masugi nyine buriya ariko iyi meze gutyo ewana bisaba kugira ngo noneho niba umuri hejuru iyo mboro uyishyire mu gituba gakeya ariko gakeya ugenda umanura utari gusunika nuko umanura usunikamo gakeya hanyuma rero kwa kundi gusunika kugira ngo noneho hahandi wa mututu uriya mututu ubundi niwe ubanza kwinjira kugira hamwe habyimbye noneho ntihajyamo harenzeho ewana usunika fresh ibintu biba biboneye bimeze neza wumva nyine uri kunyerera ku rutare rurimo urubobi bishatse kuvuga ngo rero imboro nini uyikontorora muri ubwo buryo iyo ugiye gucumita ububobere buba bwaje nta kwikanga nanone ku mukobwa uri kurongorwa cyangwa uwo mugore iyo mboro ifite uwo mutwe iyo arimo gucumita mosheri ari uburyo none acumita mukumva kumva injerere ziravuze mu matwi icyo kintu murakiza abantu ukumva ziravuze noneho utangira kumva umugabo neza ukumva ubugabo bw'umugabo nyine kumva ko ya mboro nyine ifite agaciro nyine wikunze buriya hari ikintu imana yatuzaniye iyi mboro igomba kubaho nongera nkwibutsa neza ko nyine muri icyo gihe uba ugomba kumva ko iyo nini n'intoya ugomba kubimenya ko bikora nta burakari nta gahinda aya kantu ngiye gusubikamo gatoya turongera tubonane mu kanya ho gato ko ndi kubona hari abantu bari kumbwira ngo nimbe ndetse ho gato ndi kubona bari gufatwa hariya ahubwo mbibutse mutaragenda mukore subscribe mukore share link hafi aho
utumesaje nyine turakenewe vuba vuba kugira ngo mutunegure cyangwa mudushime kandi mbabwira neza ko nicaye hano ndi wa wundi kandi ngomba kujya mbageraho buri munsi murakoze cyane mugire ibihe byiza biseguraho nanone mbabwira neza yuko nyine buri wese n'imboro ye nyine tu ba proud imboro yawe wigira agahinda ngo ntago twebwe dusebye ahubwo tuba dushaka kugira ngo ikoreshe nk'uko uyifite kandi bikunyure binanyure n'uwo yirongoza kwa mumbabarire nk'uko abyaramwe nanjye wasanga nifite agatuba gatoya ndaho mbabwira ibingibi nanjye ngomba kukakira reka